Mbahaye ikaze nshuti bakunzi ba Patches TV, mbahaye ikaze kuri isaha ya Caritas, aho tugaruka ku bikorwa bya Caritas, ibikorwa by'urukundo mumaze kubimenyera muri iki kiganiro. Kuri uyu munsi ariko nkaba ndi bujye gatoya hanze y'iyi gahunda mwari mumenyereye, nkaba ndi bugaruke ku munsi mpuzamahanga wo kuzirikana ku ndwara ya stroke cyangwa se aribwo uburwayi cyangwa impanuka y'imitsi y'amaraso mu bwonko. Hano rero muri studio za Patches TV nkaba ndi kumwe na bamwe mu bagize ubu burwayi bw'impanuka y'imitsi y'amaraso mu bwonko, bakaba bari hano rero muri studio bihura nuko ejo kuwa gatanu azaba ari umunsi mpuzamahanga wo kuzirikana ku bubi bw'iyi ndwara y'imitsi y'amaraso mu bwonko. Mbahaye ikaze muri studio za Patches TV. Murakoze. Hano rero ndi kumwe na president cyangwa se washinze ishyirahamwe ry'uyu muryango, akaba ari Dr Joseph Rukeribuga. Tubahaye ikaze. Murakoze Angelique. Yego. Ndi kumwe kandi na Musafiri Placide, nawe akaba ari umwe mu bagize impanuka yo kugira ubu burwayi bw'amaraso bwo gucika k'udutsi tw'amaraso mu bwonko, nawe tukaba tumuhaye ikaze muri studio. Murakoze cyane. Mu gutangira iki kiganiro rero reka dutangirane n'umuyobozi, ntangire mubaza ni gute mwagize igitekerezo cyo gushyiraho uyu muryango. Murakoze kumbaza iki kibazo. Nagira ngo ntangire nshimira Patches TV yaduhaye umwanya kugira ngo dukore iki kiganiro. Bavuze ko ari ikiganiro cya Caritas, ikiganiro cy'urukundo. Ni urukundo mwatugaragarije muduha umwanya kugira ngo tubashe gukora iki kiganiro. Ukuntu rero twashinze umuryango, twarwaye indwara ya stroke, ntabwo twayibonera ijambo ry'ikinyarwanda rikwiye ukugenekereza tuvuga ngo ni impanuka y'udutsi tw'amaraso mu bwonko. Indwara twarayirwaye dusohoka mu bitaro turi bazima. Imana ishimwe cyane. Dusohoka turi bazima, ariko dusohokana ingaruka nyinshi, ubumuga bw'umubiri n'ubumuga bwo mu mutwe, n'ibibazo bijyanye n'ubwo bumuga nyine mu mibereho ya buri munsi. Turaza kubigarukaho kugenda tujya imbere mu kiganiro. Rero iyo umuntu atekereje umuryango, urumva wenda wabitekereje wenyine, ariko umuntu yakwibaza abanyamuryango ubu barangana iki, bari hirya no hino mu gihugu. Ntabwo nabitekereje nyine urebye uko iyo tuvuye mu bitaro nyine ntabwo tuba dukize, tuba dufite ubumuga, dukomeza kwivuza tujya mu bugororangingo kugira ngo bagorore ingingo z'umubiri, kuko iyo tudakoze ubugororangingo aribyo twita physiotherapy, ingingo zirwara umugaga zikagagara ntizibashe gukora. Uko rero twagendaga duhurira muri physiotherapy nibwo twagize igitekerezo cyo gushinga uyu muryango. Noneho turabikora koko, turawushinga, tuwukorera amategeko, tuwuha n'inzego z'ubuyobozi. Ubu natowe na bagenzi banjye. Mwambajije umubare w'abanyamuryango. Umuryango washinzwe n'abanyamuryango 10 ku ikubitiro, nibo bashinze umuryango kuko aribo bashyize umukono ku mategeko remezo y'umuryango. Noneho tumaze kwemeza amategeko y'umuryango, hari abandi banyamuryango 10 basabye kuwinjiramo, tuba 20. Ubu rero tuba abanyamuryango 20 bawugize. Ariko hagati aho twakoze urubuga rwa WhatsApp twakiraho abantu bose bagize iyi mpanuka, tukunguranaho ibitekerezo n'inama. Ku rubuga rwa WhatsApp dufite abantu barenze 50, ni ukuvuga ko ari nk'abantu 30 batarasaba kuba abanyamuryango, ariko bafite stroke bo ni benshi mu gihugu. Iyo rero umuntu ashinga umuryango hari ikiba kigamijwe, mugamije iki? Ikintu tugamije nyine, twagize uburwayi n'uburwayi bubi bubabaza, butera ingaruka mbi nyinshi. Nta turarwanda n'umwe twifuriza ko yagira uburwayi nk'ubwacu. Icyambere dushaka no gukangurira abanyarwanda kugira ngo bamenye ububi bw'iyi ndwara, bamenye ibishobora kuyitera, noneho babyirinde kugira ngo be kugira indwara bagire ubuzima buzima. Ikindi dushaka kugira uruhari mu gukumira iyi ndwara, kuyikumira dukoresheje uburyo bwo kwirinda, uburyo bwo kwivuza, n'uburyo
bwo gufasha abantu bw'igihe kirekire, kuko iyi ndwara itera ubumuga bw'igihe kirekire, bisaba ko umuntu akurikiranwa igihe kirekire. Dushaka kubigiramo uruhare, tugashaka no kugira uruhare mu gufasha abayirokotse koroherezwa ingorane bagenda bagira, kugira ngo ubuzima bwabo bugende burushaho kuba bwiza. Murakoze. Birumvikana ni ikiganiro nyine kigaruka kuri izo ntego nk'uko azitubwiye, ariko kugira ngo nyine abadukurikiye, harimo abarimo kwibaza ngo stroke ni iki. Byavuzweho ni impanuka y'udutsi, ariko bigenda gute? Iyo mpanuka iza gute? Turi kumwe rero na Musafiri Placide, umwe mu bagize iyi ndwara. Turagira ngo mutangire mutubwira stroke ni iki. Murakoze. Stroke nk'uko yabivuze ni impanuka iterwa n'udutsi two mu bwonko duturika cyangwa se tukaziba. Jewe rero utwo dutsi twarazibye, ntabwo twaturitse, niyo mahirwe nagize. Biza gutya, ntabwo baba babiteguye, ni accident nyine. Nawe urabizi accident ntawe yitegura, usanga aho uri uhagaze cyangwa wicaye cyangwa uryamye. Rero byamfashe mvuye mu modoka, mpagaze ngiye gufata moto, abantu nibo bambonaga nta equilibre mfite, barambwira ati uriya muntu agiye kugwa, baramfata. Nuko rero nari ngiye kujya muri dialyse, nari ndwaye impyiko, njya muri dialyse, banshakira imodoka ingeza kwa muganga. Nuko nafashwe. Ubitubwiye muri make, ariko ubwo hari no kwibaza nyine, ngira ngo na dogiteri yabikomojeho, impamvu zituma biba. Muvuze impyiko, muvuze dialyse, hari aho bihurira. Ni mutubwire mu buryo busa nk'uburambuye ubuzima bwanyu, ahari wenda bwaba bwaratumye iyo stroke iza. Icyo nababwira bwa mbere nuko nabaje kurwara diabete. Binyimaranye imyaka 27, kandi diabete iri mu ndwara zituma umuntu arwara impyiko, ariko ikatuma unashobora kurwara nuza stroke. Ariko hiyongereyeho na hypertension. Hanyuma rero niyo ndwara y'impyiko, ku buryo byabaye ngombwa ko njya kuri dialyse. Dialyse rero ni ukuyungurura amaraso hakoreshejwe ibyuma, noneho buri gatatu mu cyumweru. Hanyuma buri masaha ane ukamara y'amasaha ane, hanyuma ya imyanda ikavamo, hanyuma ukasigarana amaraso mazima. Ariko kubera ko impyiko itabikora, muri ya minsi 2 bisigaye usubiraho nyine imyanda yongeye kuba myinshi. Niyo mpamvu basaba ko buri gihe ujyayo gatatu mu cyumweru. Ibyo byose ari diabete, ari hypertension, ari impyiko, ibyo byanteye stroke. Hanyuma rero nyine murahagarara muvuye mu modoka, muradandabirana, hakurikiye yiki? Haciye nyine muganga, ko nari ngiye n'ubundi muri dialyse, muganga yaje gukora tour, baramubwira ati dore ibyo. Baragufashe gusa, birarangiye, urakomeza gahunda uragenda. Donc je sinigeze nta ubwenge cyangwa ngo njye mu bitaro, ko niyo dialyse twajyagamo twaratahaga. Yego. Wari ufite ugutwaye? Uwo munsi narijyanaga, ariko kuko nari mfite taxi, ko umushoferi niwe wamfashije, bahamagara n'abandi baranterura, ko nari nabaye paralyse iki gice cyose. Byaragufashe bitwa paralyse? Paralyse akaboko n'akaguru. Kuko rero nta kintu nashobora gukora, byose nabaye nk'umwana nyine, byose babikorera abandi. Muri ako kanya nyine baragufashe, ugarura ubwenge, urakomeza ujya muri dialyse? Yego. Ntabwo nize nta n'ubwenge, byose narabikurikiranaga, ariko ntacyo mbasha gukora. Hakurikiyeho iki rero nyuma nyine? Nyuma rero baje kunjyana muri scanner, hanyuma muri scanner basanga ari akantu gatoya kazibye, cyo bita kayo, donc karaziba umutsi. Niyo mpamvu n'iki gice cyabaye paralyse. Ariko muganga arambwira ati wowe ntabwo wagize stroke nini, ati sinangombwa kujya mu bitaro, ahubwo ujye ujya muri physiotherapy gatatu mu cyumweru. Physiotherapy ni bya bindi docteur yababwiye. Ubwo no kugira ngo abakunzi ba Pacis batumva wenda n'urwo rurimi tubafashe kumva. Physiotherapy ni ukorora ngingo. Tujyamo kugira ngo hahandi hose habaye paralyse bongera akore. Gusa bifata igihe,
niyo mpamvu ariko nayo ni ngombwa utabikoze gukomeza kuba paralize cyangwa ntushobore no guhaguruka cyangwa no gutembera. Turi kumwe rero na dogiteri nawe yagize ubwo burwayi kugira ngo nyine abadukurikiye bumve ko nk'uko Placide yari abitubwiye ni uburwayi buza butunguranye nta kintu ukoze kidasanzwe. Reka twumve na dogiteri uko byaje. Yewe uko byaje bitunguranye. Nari ndyamye nijoro bwenda gucya nko mu masaha 10 ya mu gitondo, numva ngize inyota ndumva ndashaka kunywa amazi. Noneho byagiye nta bundi burwayi mwari bufite? Nanjye nsanga mu burwayi bwa diabete na hypertension. Noneho nshatse kujya kunywa amazi, nshatse kweguka numva simbasha kweguka, numva igice cy'ubumoso cyose cyagagaye. None nashaka kuvuga nabwo ururimi ntirusohoke mu kanwa. Nashaka kuvuga kugira ngo mbwire madame wanjye twari turyamanye ngo amfashe, agira icyo yamfasha kuko numvaga ntameze neza, ariko ururimi ntiruve mu kanwa, nyine ururimi ruba rwagobwe. Nuko igice cy'iburyo ko cyari kizima, sinzi aho nashatse imbaraga, mukomanze arakanguka, atari ko ni ibiki. Nuko acana itara, arebye asanga mu maso yanjye, amaso yahengamye, iminwa yahengamye, nihuza n'akaboko kagize nyine kacitse imbaraga, nta mbaraga gafite. Nuko amfasha kwambara vuba, nuko tujya kwa muganga, tujya kuri hôpital wa Faisal. Nuko baramfasha baramvura. Mwe stroke yari ku ruhe rugero? Watubwiye ko ari agatsi gato cyane kari kazibye, mwe nukuziba n'uguturika? Nanjye stroke yanjye ni imitsi yazibye, nuko nanyuze muri MRI barabibona, babona ko imitsi yari yazibye, ko nagize stroke bita stroke ischemique. Ubwo bimeze ite? Yindi nyine imitsi yazibye, noneho amaraso ntagere mu gice cy'ubwonko yagomba kugeramo. Ubwo bwonko rero bukabura oxygen, wa mwuka amaraso ajyana. Ubwo bwonko, icyo gice cy'ubwonko kikabura n'intungamubiri kiba gikeneye. Noneho cyabura izo ntungamubiri, cyabura n'iyo oxygen, kigatangira kwangirika, bikarangira gipfuye. Icyo gice kirapfa nyine, kandi muzi ko ubwonko ari bwo butegeka izindi ngingo z'umubiri. Ubwo n'ingingo icyo gice cyahaga komande nazo ubwo zigira ibibazo nyine, nibwo ubona abantu batangiye kugira ingaruka zigaragara ku bindi bice by'umubiri, harimo nka paralizi y'igihande cyose, cyaba icy'iburyo cyangwa icy'ibumoso. Iyo mpanuka yabaye ku bwonko bw'ibumoso, igihande cy'iburyo nicyo kigira paralizi. Yabaye ku bwonko bw'iburyo, igihande cy'ibumoso akaba aricyo kigira paralizi. Hakaza n'izindi ngaruka nyine zitewe n'uko mu bwonko nyine haje ikibazo, nyine umuntu akagira ibibazo mu bwonko, abantu bananirwa kuvuga, abantu bakagira amazinda bakibagirwa. Hari n'abantu bibagirwa nk'ibintu nk'indimi z'amahanga baba barize, bigahanagurika rwose, kamera nka kasete yanaguritse, wa muntu wamubwira mu rurimi rw'amahanga ntabyumve kuko biba byahanaguritse. Abantu bagira ibibazo binyuranye nyine, yego, birimo n'ibitekerezo nyine, kwitekerezo bishobora kwivanga. Stroke igira ingaruka nyinshi. Umuntu nyine mu kuba yabasha kujya kwituma, ntabwo hari abatabishobora, akaba yakwitumaho kubera ko atabashije, kubera ko nyine ubwonko bubigenzura buba budakora neza. Hanyuma rero mwebwe nyine ubwo mugeze kuri Roi Faisal babafashije iki? Ntabwo nzi umuti banteye mu maraso, ariko banteye umuti mu maraso numva ndorohewe. No kubankoreye perfusion, nyuma yo perfusion numvise merewe neza. Noneho nza guca muri MRI, nabwo babona ubwo burwayi nyine, banyandikira imiti. Maze icyumweru muri hôpital wa Faisal, maze icyumweru ndataha, ariko ntandi mu kagare nyine, kuko igihande cy'umunsi cyose cyabaye paralize, ntabasha guhagarara, kandi umuntu aba yatakaje na equilibre, ntabwo ashobora guhagarara. Natashye mu kagare, ariko bambwira kuzajya nkomeza physiotherapy nyine, birabugororangingo.
nkomeza ubugororangingo buhoro buhoro bigenda biza nyine nkajya mbasha guhagarara no kugenda ncumbagurika buke buke nyine bigenda biza. Hashize igihe kingana iki bibaye? Impanuka nayigize ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa gatandatu muri 2016. Ubu urebye nujuje imyaka 5 bifite. Ariko urabona ko akaguru karacy'ibumoso karacyacumbagurika, akaboko urabona ko kakiguye nta mbaraga gafite, ariko buhoro buhoro bigenda biza. Turaza kugaruka nyine niba nabyita ubumuga cyangwa se ku byo bidusigira. Turi kumwe kandi na Umutoni Samira, yego namwe tubahaye ikaze muri studio za Pacis. Namwe mukaba mwaragize ikibazo cy'ubu burwayi, nagira ngo mutubwire bwaje kuko ndabona ukiri na mutoya, sinzi niba nawe hari indwara zabanje cyangwa niba ari impanuka yaje gutyo gusa. Murakoze kutwakira. Nanjye nagize 2015, nigaga muri secondaire ya gatandatu, mfite gukora ikizami cya leta, mva ku ishuri numva umutwe urandiye cyane, njya mu rugo ndaryama, nta ndwara n'imwe nagiraga mbere. Warakinaga nk'abandi bana bose? Nta nubwo nakundaga kurwaragurika. Yego. Noneho umutwe undiye ndaryama, noneho njya ku ma centre de santé, bakambwira ati nta kintu urwaye turabona uri muzima. Ukaze ku buryo nta nubwo nabashaga kunama, ariko bigira aho njya kuri CH ku Muhima bama transfer yo kujya Indera guca mu cyuma. Ngezeyo ngiye guca mu cyuma, nanjye sinamenye uko byagenze. Bambwiye ko nahise njya muri koma. Uri Indera? Yego. Nca muri scanner ndi muri koma, sinamenye uko nanjye byagenze. Nza kwisanga nyuma ndetse hashize ibyumweru 2 ndi muri koma. Icyumweru cya gatatu nza kuvamo, ntangira kuvuga, barambwira ngo narwaye meningite, batinda kuyimenya, ndaho njya muri koma, none wa mutsi urananirwa, njyewe no guturika, ni stroke hémorragique. Nyuma rero ubu nawe urakomeje nyine kujya kugorora? Yego, nkomeje kujya mu bugororangingo kuko nibyo bigufasha kugira ngo wongere ube wanahaguruka. Akenshi iyo tuvuye mu bitaro ni ukuryama, nimba nari umunyeshuri nkabireka. Nagira ngo mutubwire rero ubutumwa mushaka guha urubyiruko ukurikije ibyakubayeho. Ntabwo wavuze ko wari mu buzima busanzwe biraza, ariko muri aka kanya urubyiruko urabaha ubutumwa ki? Cyane cyane kuko abantu bazi ko stroke ari indwara y'abantu bakuze cyangwa bashaje, ndagira ngo mbwire urubyiruko ko stroke ni indwara idateguza, ifata abantu bose, abakuru n'abatoya. Nanjye nari imyaka 19, urumva ntabwo nari ndi muri cya kigero abantu bakeka ko narwara stroke. Birinde stress, surmenagement, kwiga. Nese hari stress wari ufite wowe yari? Nyine baza kwigaga bisanzwe? Nigaga bisanzwe, ariko nanone iyo ufite surmenage uba uri kongera ibyago byo kuba warwara stroke. Wowe wumva hari ikintu cyihariye cyatumye ikugeraho? Ngewe urumva natewe no kunanirwa k'ubwonko kubera ko batinze kubona indwara ya meningite. Ariko mu buzima busanzwe ntago meningite bavuga ngo ugiye kuyirinda, ahubwo stroke mu buryo bwo kuyirinda nibareke surmenage, siporo nyinshi, cyane cyane n'ibiyobyabwenge. Murakoze. Turi kumwe rero nyine na perezida w'iri shyirahamwe rigamije kurwanya cyangwa se kugerageza guhangana n'iyi mpanuka y'imitsi y'amaraso mu bwonko. Nyuma rero y'uko babakoreye ibyo byose, uyu munsi Imana ishimwe mwabashije kongera guhaguruka muragenda. Nagira ngo mutubwire, ese hari icyakorwa? Samira atubwiye mu buryo bw'abajene nyine ati ntabwo kuba uri umujene bisaba kuba ufite iki, ariko hari icyakorwa kugira ngo abantu babe bayirinda. Dr. Hari ibintu byongera ibyago byo kuba warwara stroke, navuga nk'ibintu 6. Harimo uburwayi bwa diabete,
harimo uburwayi bw'umuvuduko w'amaraso, harimo umubyibuho ukabije, harimo kudakora siporo, abantu bicara hamwe ntibanyeganyege, kudakora siporo, harimo kunywa inzoga nyinshi no kunywa itabi ryinshi. Ibyo byongera amakuba yo kuba warwara stroke. Kandi rero uburyo bwo kwirinda diyabete, uburyo bwo kwirinda umuvuduko w'amaraso, uburyo bwo kubyirinda burahari. Dore ko wirinze izo ndwara ukirinda n'ibyo byuririzi byose, uba wongera amahirwe yo kutarwara stroke. Tuvuge wenda niyo wanayirwara kubera ko wakoze ubwirinzi, ishobora kuza idakaze, kuko ari stroke iza ikaze ikaza ari simusiga, ariko iyo wirinze bikongera amahirwe yo kutayirwara, cyangwa se wanayirwara ugize ibyago nyine uko ari impanuka ukarwara stroke yoroheje, ushobora kuzakira ntiguhitane. Turi kumwe kandi nyine na Musafiri Placide, nawe yatubwiye ukuntu stroke yaje ariko iza yoroheje. Mwakoraga siporo? Njyewe ntabwo nayikoraga cyane, kuko njyewe nakoraga akazi k'ubusuperviseur muri Minisante, ku buryo rero sinaruhukaga cyane. Donc nari mfite stress ya buri gihe, sauf le weekend niho nashoboraga kuruhuka, ariko indi minsi ukaruhukira mu rugo. Kandi hari n'ikira mu rugo, ndavuga ubu nyine abantu bagenda bamenya buhoro buhoro ko ako karuhuka abonye niba uragenda. No boss, icyo nzi nakoraga siporo, navaga mu rugo nkajya mu misa. Paruwasi hari ibirometero 4, umva kugenda ibirometero 4 mu gitondo, banza nabyo byaramfashije. Ariko icyo navuga nanjye, donc kubera stress nkiri muri dialyse, navaga Kibungo nkaza i Kigali 3 mu cyumweru, kandi dialyse irananiza cyane, ku buryo nibyo byose bishaka kuba byaratumye ngira stroke. Kuko vraiment ni exercice ikomeye, niyo waba uri Munyakigali ukabikora byonyine, noneho wagira kuva kure kabiri ku munsi, no kujya aller retour ku munsi, ntabwo byari byose, kandi 3 mu cyumweru ibintu byagize. Ku badukurikiye rero, abakunzi ba Pacis, iyo tuvuga ubuhamya nk'ubu ntabwo tugamije kubatera ubwoba, ahubwo hari n'ubutumwa tuba tugira ngo tubahe. Placide, tugira ngo mubahe ubutumwa, ntabwo ribaruwa riraye nk'abantu nyine bahuye n'ubu burwayi. Icyo ubutumwa natanga cya mbere, stroke ni indwara mbi, kwiratungura kandi ikagushyira hasi, ukaba nk'umwana bakagukorera ibintu byose. Kenshi rero umuntu agira ipfunwe, akiheba, donc agacika intege. Ngaho reba umuntu w'umugabo umeze neza, mu kanya umuntu akakubwira ngo wa mugabo ari mu rugo ntabwo ava mu gitanda, byose wari umuyobozi wari iki. Ibyo byose rero ni ibintu bikora ku mutima. Biba bisaba rero ko abakurwaje nabo bagufasha mu rukundo, bakabikorana umutima mwiza. Donc icyo nicyo nabwira abantu, ari abarwaza ari n'abarwayi, ntibacike intege. Njyewe njya mvuga, murabona iyo ngenda umukristo katolika, hari iyo tuvuga isengesho y'impuhwe z'Imana, hari aho bavuga ngo turinde kwiheba, kabone niyo twaba turi magorwa kabishe. Donc twakagombye kwiheba, kuko Imana irahari, Imana iraturinda. Donc twumve ko Imana iri kumwe natwe, kuko nanjye iyo ngiye kwa muganga nkareba abantu bari hasi yanjye, ndavuga ati ngiye Imana yarandinze. Ntabwo nubwo nanjye naciye muri iyo nzira yo byose ari we babikorera, ariko hari igihe mvuga ati Imana yarandinze, kuko njyewe ntagize stroke ikomeye nk'iy'abandi. Ikindi rero uretse kuwiheba, ni ugukora siporo nk'uko umuvandimwe yabivuze, gukora siporo cyane, nibura 2-3 mu cyumweru. Hanyuma ikindi ni ugukora regime, amafunguro yacu nayo ntabwo ari meza, tukarya cyane imboga n'imbuto, tukirinda ibintu by'amafufu cyane,
nubwo tubikeneye ariko niba ari byo tugira byinshi ariko n'imirire nayo kwita ku mirire muri rusange. Kwita ku mirire. Ejo rero ni umunsi mpuzamahanga w'umuryango w'abagize nyine izi mpanuka z'imitsi y'amaraso mu bwonko. Dr. twagira ngo mutubwire muteganyije iki, ejo bizagenda gute? Nibyo koko ejo ku itariki ya 29 z'ukwa 10 isi yose yizihiza umunsi mpuzamahanga wo kuzirikana ku ndwara ya stroke. Ni umunsi washyizweho n'umuryango mpuzamahanga wa stroke bita World Stroke Organization. Natwe umuryango wacu turi abanyamuryango bawo. Abanyamuryango bawo bose n'ibihugu byose byizihiza uwo munsi kugira ngo bizirikane ku bubi bw'iyi ndwara, kugira ngo abantu bakangukire kuyimenya no kumenya ibiyitera bayirinde kuko ari indwara mbi cyane. Ikindi uyu muryango ukangurira abantu ni ukumenya ibimenyetso byayo, kumenya ibimenyetso byayo kugira ngo ibyo bimenyetso nubibona uhite wihutira kujya kwa muganga, kuko iyo ugiye kwa muganga hakiri kare nibwo bagutabara ukayirokoka, ukaba wayirokoka. Ariko iyo watinze ugerayo byinshi byangiritse, noneho ntushobore kugira kuba muzima. Nicyo rero uyu munsi wibutsa abatuye isi kwibuka ububi bw'indwara kugira ngo bayirinde, kuko burya ngo bavuga ko kwirinda biruta kwivuza. Kwirinda bita kwivuza, abantu bakirinda. Mu kwirinda rero nababwiye ibintu byongera amakuba yo kwirwara. Ikintu abantu bakwiye gukora ni abantu bakuru cyane ni ukumenya uko bahagaze mu buzima bwabo, kwisuzumisha niba batarwaye, kuko abantu bakunda kujya kwisuzumisha ari uko barembye. Ariko umuntu mukuru yagombye kumenya ibipimo by'isukari mu maraso ye kugira ngo amenye niba adafite diabete cyangwa se adafite umuvuduko w'amaraso, kuko imiti ya diabete irahari, imiti y'umuvuduko w'amaraso irahari. Iyo umuntu ayifashe neza ibipimo birongera bigasubira mu buryo, umuntu akaba afite indwara ariko akabana nayo mu mahoro, ntimutere ingaruka yo kuba yagira na stroke, kuko stroke iza ari complication y'izo ndwara za diabete na hypertension. Nibyo rero dukangurira intuza uwo munsi ushaka kwibutsa abantu kugira ngo bite ku buzima bwabo, bamenye uko bahagaze kandi bamenye ibimenyetso bya stroke kugira ngo ubibonye bamutabare hakiri kare, agere kwa muganga kugira ngo abone ubutabazi bamufasha kurokoka. Ni ukuvuga ku munsi w'ejo nta bindi byihariye bizakorwa usibye ubukangurambaga muri bwo mukora? Ku munsi w'ejo dufite umunsi tuzakorera muri Hotel Serena. Twatumiye abafatanyabikorwa bacu barimo Minisiteri y'Ubuzima RBC, harimo NCPD ni harimo NCPD n'indi miryango yita ku bamugaye. Bazaba bahari nyine, bazatanga ubutumwa bwo gukangurira abantu kwirinda stroke no kubwirwa ingamba leta yafashe zo kwirinda indwara ya stroke. Murakoze. Musafiri rero turagenda tugana ku musozo w'ikiganiro. Mbere yuko tugisoza, hari icyo wenda twaba twibagiwe, hari ubundi butumwa mwaba mufite mushaka gutanga ukatubaha akanya? Ubundi butumwa navuga ni indwara itaramenyekana hose, kuko kera muri Minisiteri y'Ubuzima wabonaga yita ku ndwara zisanzwe zandura, ariko izi ndwara zitandura ni vuba batangiye kuzitaho kandi basanze koko ari byo. Niyo mpamvu rero nashishikariza n'abandi kujya kwipimisha kenshi, kuko yabivuze si intuza gusa, si diabete, si hypertension, ariko n'impyiko, kuko burya iyo upimisha impyiko hakiri kare umenya ko iyo ujya yaba uri hafi yo kuyijyamo insuffisance renale cyangwa impyiko itagikorana mba, ariko biza buhoro buhoro, ntabwo biza gutya. Nisaba rero abantu bose bafite ari
mituweli ari RSSB ubundi bwishingizi nibura kabiri umwaka bakajya bipimisha. Kuko nicyo cyangombwa kugira ngo ibi birwara byose bitazamukiraho. Naho ubundi ibindi twavuze bya siporo byo ni ngombwa, ifoke bya bindi byo kwa gatanu abantu bajya mu bindi, none tujye ariya masaha tujye tuyubahiriza, burya arafasha cyane. Murakoze. Tugarukire rero kuri Placide adusoreze ikiganiro n'abatanga perezida Joseph Rukeribuga, musoza ikiganiro mutanga ubutumwa yaba ku bazitabira umunsi w'ejo n'ubundi butumwa mufite muri rusange. Ubutumwa mfite, ubu ngubu turi umuryango ukivuka, nta mbaraga dufite, nta mbaraga twari twagira, ariko dufite gahunda y'ibikorwa byiza dushaka gukora. Turasaba abaterankunga bose babishoboye kudufasha muri uru rugamba rwo kurwanya stroke, kugira ngo ye gukomeza kudutwara abantu no kutumugariza abantu. Ikindi ndasaba abarokotse stroke bataragana umuryango wacu kuwugana, kuko iyo turi hamwe tugira imbaraga kurusha uko umuntu agenda akigunga akaba wenyine, kandi nibwo dushobora gukora ubuvugizi kugira ngo ibibazo byose duhura nabyo, byaba iby'ubuvuzi byaba iby'imibereho, bibe byakwitabwaho cyangwa se byabonerwa ibisubizo, bishoboye gukorerwa ubuvugizi bukwiye kugira ngo bibonerwe ibisubizo. Murakoze. Ari ibyo nasozerezaho. Reka nshimire rero n'abakunzi ba Patches twari kumwe muri iki kiganiro, abagikurikiye mwabyumvise. Indwara ya stroke ni indwara mbi cyane, ni indwara iza idateguje, ni impanuka iza, ariko iyo ikugezeho ikabigusigira ingaruka nyinshi, bazitubwiye bazigarutseho muri iki kiganiro. Imwe muri zo zikomeye ni ukutongera kubasha gukontorora umubiri wawe, ni ukugira izo ngaruka zo kutabasha kwihereza ugakorerwa n'abandi, ariko nk'uko babitubwiye ni indwara kandi twakwirinda, cyane cyane tugira imirire myiza, dukora siporo, twita ku mubiri wacu. Naha rero tugeze ku musozo w'iki kiganiro. Ndabashimiye mwese abagikurikiye. Ngiye Angelique Mukaneza nawe.